kubasha gusoma ijambo ry'Imana. Mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana. Ibice ni bitatu no ku murongo wa mbere arageza kuwa gatandatu. Ambari umuntu witeguye adufasha gusoma. Yohana kangahe? Yohana gatatu murongo wa mbere ugeze no kuwa gatandatu. Nasome mu izina rya Yesu. Yohana gatatu murongo wa mbere. Yego. Ugeza kuwa kangahe? Ugeza kuwa gatandatu. Avuga ngo hariho umuntu wo mu Bafarisayo witwaga Nikodemo, umutware wo mu Bayuda. Uwo yasanze Yesu nijoro aramubwira ati, mwigisha, tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana, kuko ari ntawubasha gukora ibimenyetso uja ukora keretse Imana iri kumwe nawe. Gatatu, Yesu aramusubiza ati, nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Nikodemo aramubaza ati, mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze? Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Gatanu, Yesu aramusubiza ati, nukuri nukuri ndakubwiye yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Gatandatu aravuga ngo, ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Amena. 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 Urakoze mwene Data, Imana iguhe umugisha. Asante. Ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri. Yego. N'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Yego, yego. Ya bene Data, tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga hejuru y'ubwami bw'Imana. Tugiye kuganira ubwami bw'Imana. Yego. Tugize iminsi duhaye twumva amagambo y'Imana muri aya materaniro yacu ya Nibaturi. Hari mu kuvugwa amagambo menshi kandi amagambo yubaka. Yego. Ku muntu uzi uyategera, ku muntu uzi uyaha agaciro, ni amagambo ashobora kubashisha umuntu akamuha gutera intambwe akavaho yarari akaja mu kindi cyiciro. Imana ishimwe. Amen. Ijambo ry'Imana bene Data tuza turizirikana nti tukaza turiherwa gupfa ubusa. Rizariza rifite intego. Hashobora kuvugwa ijambo ry'Imana none rikavugwa hagakizwa babiri, ejo rikavugwa hagakizwa batatu, undi munsi rikavugwa hagakizwa umwe. Niyo ntego y'ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana rizariza rifite intego. Tugize iminsi duhaye twumva amagambo y'Imana muri uyu murongo wacu wa Nibaturi. Imana ishimwe. Kubw'iki gitaramo yaduhaye, kuko tuzatucumviramo amagambo y'Imana, tukumva turafashijwe. Tukumva tubonye inkomezi. Kuko tubayeho tutumva ijambo ry'Imana, tuba dufite ikibazo muri uru rugendo dufite, urugendo rwo kuja mu ijuru. Uku muzamubona dushakisha duhirimbanira kugira ngo turye tubyibushe imibiri. Niko n'imitima tugomba guhirimbanira gushaka ijambo ry'Imana kugira ngo imitima yacu nayo ibyibuhe. Haleluya. Amen. Iyo tudafite ijambo ry'Imana, imitima ya benshi zisonza. Imitima ya benshi ikananuka. Ariko iri jambo ry'Imana tuza twumvira ahangaha bene Data, rizari dusubizamo imbaraga. Rizatubashisha muri uru rugendo dufite. Kandi ko murabona ibihe tugeze, anaita moja moja kwa wale wanaomaliza mwendo. Amen. Sifa kwa Mungu. Amen. Kuri aba bose bahaye badusiga, natwe tuzabakurikira, nta kindi kizadushoboza
kuzagera muri ubu bwami bw'Imana tugiye kuganira usize ijambo ry'Imana ryonyine. Haleluya. Amen. Ah, tuvuze kuko tugiye kuganira hejuru y'ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana bene data, muri izi ndirimbo zavuye kuririmba zavuze hejuru y'ubwami bw'Imana, zavuze hejuru y'igihugu cyo mu ijuru. Imana ishimwe. Amen. Rero ubu bwami bw'Imana tugiye kuganira muri mzi yaravuze ngo buzicaramo abatoranijwe abatoranijwe na Yesu. Kandi Yesu kugira ngo atoranye azagendera ku mirimo y'umuntu, imirimo y'umuntu izagerwa niyasanga warakoze neza uzaba muri ubu bwami bw'Imana. Amen. Haleluya. Haleluya. Niyasanga umwami Yesu nasanga warakoze neza ufite pasiporo mu bwami bw'Imana. Yego. Ubushize mwene data yaratubwiye ngo titugatakaze ubwenegihugu. Sifa kwa Mungu. Amen. Titugatakaze ubwenegihugu. Nitukora neza dufite ubwenegihugu. Asante. Nitwizere Imana tuzaba mu bwami bw'Imana. Amen. Aya magambo tuvuye gusoma ha uyu mugabo, ijambo ry'Imana yaratubwiye ngo uyu mugabo witwa Nikodemu wo mu bafarisayo yaratubwiye ngo yumvise amagambo ya Yesu, yumva imirimo n'ibitangaza Yesu ahaye akora, arabitekereza aravuga ati ariko uyu mugabo ibahaye akora abishobozwa n'iki? Ijambo ry'Imana riratubwira ngo yasanze Yesu ninjoro. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Nikodemo umutware wo mu Bayuda, uyu mugabo yari umugabo yari umutware mu Bayuda, yari umuntu uremereye, yari umuntu ukomeye, abisi barebaga, Abayuda barebaga bakabona n'intwari, bakabona n'umutware ubayoboye. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uwo mugabo yasanze Yesu ninjoro. Amen. Bitewe n'amagambo yamwumvanye. Haleluya. Amen. Aramubwira ati mwigisha, tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana. Mana ishimwe. Amen. Tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana kuko nta wabasha gukora ibimenyetso uje ukora keretse Imana iri kumwe nawe. Amen. Haleluya. Amen. Aramubwira ngo nta n'umuntu n'umwe wabasha gukora ibimenyetso uje ukora, aravuga ngo keretse Imana iri kumwe nawe. Amen. Yesu aba yamwumvise. Haleluya. Amen. Sintekereza kuko amagambo Yesu yamushubije namba ariyo Nikodemu yari yiteguye ko ari yasubizwa. Ariko Yesu aramubwira. Oh, haleluya. Amen. Yesu aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabzawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Imana ishimwe. Amen. Aramubwira ngo nukuri, aramurahirira, aramutsembera, aramubwira ngo nukuri nukuri umuntu utabzawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Amen. Nikodemo yumva igisubizo bamushubije nawe arongera aramubaza. Uyu mugabo yari afite amagambo nawe akomeye. Nikodemu
aramusubiza ati mbese umuntu yabasha te akabyarwa akuze yakongera agasubira mu nda ya nyina bigashoboka. Imana ishimwe. Amen. Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa. Yesu arongera aramubwira ati aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Haleluya. Amen. Aramubwira ngo nukuri nukuri umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Yego. Bene data, twavuze ngo tugiye kuganira ubwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana rizatubwira ngo ubwami bw'Imana buraharanirwa kandi ngo intwarane zizabugishamo imbaraga. Kubona ubu bwami bw'Imana tuzaduharanira, ni ngombwa ngo tube twarabyawe ubwa kabiri. Birashoboka kuko warabyawe ugakura ukarega ukabyarwa n'ababyeyi bawe, ukabyarwa n'ubushake bw'umugabo n'umugore, ugakura ukabaho ukaba umuntu muzima ariko utarabyarwa ubwa kabiri. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana dusaba ngo tubyarwe ubwa kabiri, tubatizwe mu mazi, twongere ngo tubatizwe mu mwuka wera, dukunde tubone ubwami bw'Imana. Amen. Dukunde tuzabe muri kiriya gihugu cyo mu ijuru. Umuririmbyi araririmba aravuga ngo igihugu cyiza kiradutegereje kandi ngo kizicarwamo n'abatowe na Yesu. Imana ishimwe. Haleluya. Tekereza nawe, tekereza kuri ubwo bwami bw'Imana. Tekereza namba warabyawe mu mwuka. Amen. Kora ubushakashatsi utekereze namba waravutse ubwa kabiri. Amen. Namba warabyawe mu mwuka no mu mazi. Birashoboka kuko wabyarwa mu mazi ukagenda ukabatizwa ibyaha byawe bigahambwa, ariko tubatizwe mu mwuka. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo kuba muri ubwo bwami nuko tuba twarabyawe ubwa kabiri. Amen. Tukabatizwa kandi tukabyarwa no mu mwuka. Amen. Uyu mwuka bene data, ejo bundi batubwiye amagambo imbuto z'umwuka. Batubwira imbuto z'umwuka. Baratubwira ngo hari umubibyi wasohoye imbuto. Haleluya. Haleluya. Asohora imbuto ngo akija kuzibiba. Zimwe ngo zaguye ku kara zumishwa n'izuba, izindi ngo zigwa mu mahwa araziniga, izindi ngo zigwa mu nzira zitoragurwa n'inyoni, ariko ngo izindi zigwa mu butaka bwiza. Haleluya. Haleluya. Izo zaguye mu butaka bwiza ngo zarakuze zirera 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 zirera. Amen. Haleluya. Haleluya. Bene data, iyo twamaze kubyarwa mu mwuka, iyo umuntu yabyawe mu mwuka, ikizamukwereka ikizamukubwira n'imbuto aza yera. Amen. Ijambo ry'Imana rizatubwira ngo bayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Amen. Ikizakubwira umuntu wabyawe mu mwuka n'ukwera imbuto zikwiranye n'abihane. Amen. Tarabzwa mu mwuka azayicara yera imbuto za kamere, ziriya bibiliya zitubwira urwango, ubusambanyi n'ibindi byose, ibibi byose. Umuntu utarabzawe mu mwuka nizo nizo mbuto azayera, azayera imbuto za kamere. Ariko wabzawe mu mwuka ntakindi azayera n'urukundo. Haleluya. N'ubugwaneza. Wabzawe mu mwuka ntuzamumenyera ku mbuto. Imana idufashe. Amen. Haleluya.
Haleluya. Yesu aramubwira ngo nukuri nukuri nutazarwa mu mazi no mu mwuka ngo ntubasha kubona ubwami bw'Imana. Amen. Arongera aramubwira ngo ikibyarwa n'umubiri naco n'umubiri. Yego. Ikibyarwa n'umubiri naco n'umubiri. Kandi ngo ikibyarwa n'umwuka naco n'umwuka. Mane dufashe bene data tubyarwe mu mwuka kugira ngo tuzobe muri buriya bwami bw'Imana. Nta kindi kizatugezayo nuko tuba mu mwuka w'Imana, nuko twemerera umwuka w'Imana akatuyobora, umwuka w'Imana akatwigisha, umwuka w'Imana akakwihanisha, umwuka w'Imana akaduca kuri ziriya ngeso za kamere. Amen. Yo, haleluya, haleluya. Ikibyarwa n'umubiri naco n'umubiri. Abera imbuto za kamere abo nabo umubiri, abemerera umubiri ukabayobora, abemerera umubiri ukabakoresha ibyo ushaka, abo ngabo ngo nabo umubiri naba kamere. Ariko ngo ubuzarwa n'umwuka, uwo ngo n'umwana w'Imana. Amen. Imana idufashe. Imana ibane nawe. Amen. Bene data, ubwami bw'Imana buraharanirwa. Mureke dushakashake kumenya Imana. Mureke dushakashake ahari imbaraga zidushoboza zo tubacisha kugira ngo tuzagere muri buriya bwami bw'Imana. Amen. Imana idufashe. Amen. Iyo tumaze kubyarwa mu mwuka, iyo umuntu yamaze kuyoborwa n'umwuka, taba kigenga, oya, taba gikora ibyo ashaka, ahubwo aza gukora iby'ubushake bw'Imana bukeneye. Iyo dusoma mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya mbere no ku murongo wa 11 tuza tuhasanga amagambo y'uyu mugabo Pahoro. Haleluya. Amen. Azavuga ngo bene data ndabamenyesha yuko uwo ni Pahoro wari kubwira Abagalatiya. Yego. Ashaka kubabwira histoire yiwe, ashaka kubabwira uwo ari we, ashaka kubabwira imirimo akora aho ahizo mbaraga yazikuye. Yego. Arababwira ngo bene data ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza navuze atari ubw'abantu. Mwumva abagabo bayoborwa n'umwuka, abantu bakiriye Imana. Pahoro amaze kubonekerwa n'Imana ageze i Galatiya arababwira ngo ndashaka kubamenyesha yuko ubutumwa bwiza navuze atari ubw'abantu, kuko naje ntabuhawe n'umuntu. Imana ishimwe. Amen. Aravuga ngo ubwo butumwa bwiza ntabwo yabuhawe n'umuntu, si ubw'abantu kandi ntiyabuhawe n'umuntu. Aravuga ngo kandi ntabwo nabwirijwe n'umuntu. Mwumve rero, uwabwirijwe n'umwuka wera. Aravuga ngo sinabwirijwe n'abantu cyangwa umuntu. Aravuga ngo ahubwo ni Yesu Kristo wabumbishuriye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Ubwo butumwa bwiza muza mwumva navuze sinabubwirijwe n'abantu, sinabubwirijwe n'umuntu, aravuga ngo ahubwo ni Yesu Kristo wabumbishuriye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Uwo Yesu Kristo amaze kwihishurira aza gukora ibyo atikoresha. Uwo Yesu Kristo amaze kwima muri we azayemerera umwuka wera akamuyobora agakora ibyo Imana ishaka, agakora ibyo Imana ikunda. Yesu Kristo mureke dede data atwihishurire adukoreshe muri iki gihe titwikoresha ubwacu. Pahoro aravuga ngo ni Yesu Kristo wampishuriye ubwo butumwa bwiza ndavuga.
Aleluya. Amen. Aravuga ngo mwumvise ingeso zanje nari mfite kera. Ingeso yari afite kera. Yesu Kristo ataramwihishurira, Yesu Kristo ataramubwiriza ngo yari afite ingeso kera, kandi ngo izo mwabagaratiya mwe mwarazumvishije. Mana ishimwe. Amen. Aravuga ngo mwumvise ingeso nari mfite kera, kandi ngo ngikurikiza idini ry'Abayuda, kuko ngo nari nkabije kurenganya itorero ry'Ima no kuririmbura. Kera ataramenya Imana. Yego. Kera ataravuka ubwa kabiri akivuka mu mubiri. Ngo yari yarakabije kurenganya itorero ry'Imana no kuririmbura. Amen. Haleluya. Amena. Kandi arongera arababwira ngo kandi narushije benshi bo mu rugo bwoko bwacu tungana. Narushije benshi bo mu bwoko bwabo ngo bangana gukurikiza idini ry'Abayuda. Yarabarushaga kugira ishaka ry'imigenzo, ngo iyo migenzo bahawe na basogokurusa wabo. Ngo yabarushaga gukurikiza iyo migenzo ya basogokurusa. Yego. Kera atarabonekerwa n'Imana, ataramurikirwa n'Imana, umuco w'Imana utaramutungura, ngo yarushaga abandi bangana nawe gukurikiza imigenzo ya basekuruza. Yego. Ariko arababwira ngo ariko Imana yatoranije nkiri mu nda ya mama. Haleluya. Arababwira ngo ariko Imana yatoranije nkiri mu nda ya mama. Amena. Impamagara kubw'ubuntu bwayo. Asante. Imana ngo yamutoranije kera akiri mu nda ya nyina. Igihe kigeze iramuhamagara kubw'ubuntu bwayo. Kugira ngo ayikorere, kugira ngo ayikame, kugira ngo akore imirimo n'ibitangaza. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Uyu mugabo azanezeza Pawulo. Imana ishimwe. Amen. Bene Data, ko turavuga ubwami bw'Imana buzajamo abagabo bameze nka Pawulo, buzajamo abagabo bahamije Yesu, bavuze gukomera kw'Imana, bavuga ubutumwa bw'Imana, abenshi barakizwa, barafasha. Amen. Imana ishimwe. Amen. Kubyarwa mu mwuka. Amen. Ubwo nibwo tuzabona ubwami bw'Imana. Amen. Twifuze kuba muri ubwo bwami, twifuze kuyoborwa n'umwuka wera. Imana ishimwe. Amen. Arongera abwira abagaratiya. Pawulo arongera arababwira abagaratiya, arababwira ngo ntimuyobe. Haleluya. Amen. Arababwira ngo ntimuyobe, Imana ntizinegurizwa izuru. Kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Amen. Ibyo umuntu abiba ni byo azasarura. Niki duhaye tubiba bene Data? Nimbibe nyabakuhaye ubiba. Tekereza icyo uhaye ubiba, tekereza icyo uhaye utera. Mu buzima bwawe bwose, muri uru rugendo turimo, mu bavandimwe muturanye, tekereza icyo uhaye ubiba. Nambara imbuto nziza cyangwa nambara imbuto mbi. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Yego. Icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo ubibira mu mubiri, muri uwo mubiri azasaruramo kubora. Ariko ngo ubibira mu mwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo bw'iteka ryose. Amen. Bene Data, mureke tubibire mu mwuka. Nibwo tuzaba muri buriya bugingo, nibwo tuzoba muri buriya bwami, nibwo tuzahabwa ubugingo. Nitubibira mu mwuka, nidukomerera mu ijambo ry'Imana, nitwizera Imana, nitwumva iki ijambo ry'Imana, tuzatwumva buri gitondo n'ahandi hirya duteranira.
Yo sifa kwa Mungu. Amen. Niturizirikana. Asante. Tuzabona ubugingo bw'iteka ryose. Asante. Amen. Imana ishimwe. Amen. Tuzabona ubugingo buhoraho. Amen. Imana ishimwe. Amen. Bene data, tuzirikane kubyarwa ubwa kabiri. Kugira ngo tuzabe mu bwami bw'Imana. Mani dufashe. Tuzirikane kubyarwa ubwa kabiri kugira ngo tuzabe muri buriya bwami bw'Imana. Ntituzapfa kububona gutya gusa. Oya, ntibishoboka. Tuzapfa kubuhabwa gusa. Ahubwo ni ukubukorera, ni ukubuharanira, ni ukubushaka ku manywa na nijoro, ni uguhora ku mavi, ni ukwinginga Imana kugira ngo idushoboze, kugira ngo tuzabubemo. Imana ishimwe. Amen. Reka twongere dusome mu gitabo cya Zaburi. Twongere dusome ijambo ry'Imana hano mu gitabo cya Zaburi, ibice 24 no ku murongo wa gatatu. Twumve naho uko hatubwira. Zaburi ya 24 no ku murongo wa gatatu haravuga ngo ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Amen. Ninde uzahagarara herahe? N'ufite amaboko atanduye n'umutima uboneye utigeze kwerekeza umutima we kubitagira umumaro? Amen. Kandi ngo ntarahira ibinyoma. Yego. Uwo ngo niwe uzahabwa umugisha n'Uwiteka. Haleluya. Amen. Imana idufashe. Amen. Ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Amen. Ninde uzaba mu bwami bw'Imana? Ninde uzahagarara hera h'Imana? Amen. Imana ishimwe. Ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Yego. Murimbyi yaravuze ngo reguye umusozi ni muremure. Ariko aravuga ngo nyamara numva ashaka no kuzamuka. Amen. Aravuga ngo zazindi nubwo zoroshe bakizitangira. Yego. Iherezo yazo ngo ni ukurimbuka. Yego, yego. Ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Amen. Imana ishimwe. Ninde uzahagarara hera he bene data? Aho ijambo ry'Imana ati twoba tuza turihabwa gupfa ubusa wa munsi tukazaburayo. Muri ibyo yaravuze ngo mbese izina ryawe ryanditswe muri icyo gitabo? Ijambo ry'Imana aravuga ngo n'ufite amaboko atanduye, n'ufite umutima uboneye, n'ufite amaboko atanduye n'umutima uboneye. Bene data, mureke twihane ibyaha. Iki ni igihe cyo kwihana. Iki ni igihe cyo kwisuzuma. Iki ni igihe cyo kwifuza kuba mu bwami bw'Imana. Haleluya. N'ufite amaboko atanduye n'umutima uboneye. Ese imitima yacu iraboneye? Imitima yacu yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza? Ijambo ry'Imana iyo twarihawe rizariba mu mitima yacu cyangwa tuzaturisigaho ngaho? Dawidi yaravuze ngo ijambo ryawe Mana naribikiye mu mutima wanjye kugira ngo utazagucumuraho. Mureke ijambo ry'Imana ribe mu mutima mu mitima yacu bizaduheshe kuzazamuka umusozi w'Uwiteka. Haleluya. Bizaduheshe kuzahagarara imbere y'Uwiteka. Kandi aravuga ngo ntutigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro. Mureke ibidafite umumaro tubisige, tubitere umugongo. Mu Kristo we ngo amaze gusoma kiriya gitabo, uriya muzingo w'igitabo, aravuga ngo aho iwacu sinaba kiyatuye kuko hari icyo iki gitabo kimubwiye. Cyari kimubwiye kuko umudugudu atuyemo uzarimburwa n'umuriro. Abitera umugongo aharanira kuja mu bwami bwo mwi, kuja mu rurembo Siyoni. Imana ishimwe. Kandi ngo ntiturahire ibinyoma.
witekerezeho utekereze amagambo azava mu kanwa kawe utekereze amagambo uzuvuga titurahira ibinyoma niho tuzabasha kuzamuka ku musozi w'Uwiteka haleluya amen aravuga ngo uwo azahwana uwo ngo azahabwa umugisha n'Uwiteka amen haleluya amen umuntu utarahira ibinyoma uwo ngo azahabwa umugisha n'Uwiteka twifuze kubona uwo mugisha wo kuzaba muri buriya bwami bwo mu ijuru hano mu isi bene data tuhari turi dufashe igihe turi mu ntambara ko turapfukobuke n'uko bwije ariko dufite igihugu tuzaja kuba mu iteka ryose ni buriya bwami bw'Imana ari yagiye kuduteguriza niko yabwiye abigishwa arabwira ngo icyaga icyo kimara nuko nagenda haleluya amen kandi ngo ningenda data azobohereza umufasha uwo ngo azabana namwe kandi azabashoboza azabigisha azabihanganisha nanjye mvugiye kubategurira ibyicaro kugira ngo aho nzaba ariho namwe muzaba amen abemera kuzarwa ubwa kabiri abemera kuyoborwa n'umwuka bakabyarwa mu mwuka ngo yagiye kubategurira ibyicaro haleluya amen niko ijambo ry'Imana rivuga ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi muri ayo mazu harimo iyawe muri ibyo byicaro harimo icyawe ni umwanya wo kwisuzuma ni umwanya wo kwitekerezaho haleluya duhirimbanire kubyarwa ubwa kabiri tuzabona ubwami bw'Imana tuzabe muri icyo gihugu cyo mu ijuru hariya twagiye gutegurizwa icyo dusabwa ni ukubyarwa ubwa kabiri ntibishoboka kuko twanezeza Imana tutarabyawe ubwa kabiri ntibishoboka kuko twakorera Imana tutarabyarwa ubwa kabiri ariko ijambo ry'Imana rirakwinginga naje rininginga ngo tubyarwe ubwa kabiri twisuzume twisuzume turebe namba tuzatugendera mu bushake bw'Imana turebe namba duhagaze mu bushake bw'Imana turebe namba duhaye dukora iby'Imana ishaka n'ukuri n'ukuri umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntabasha kubona ubwami bw'Imana Imana idufashe bene data Imana iduha imbaraga zidushoboza muri urugendo turimo cyangwa se muri ibi bihe turimo dukomerere mu mbaraga z'Imana dukomerere mu bushake bw'Imana kugira ngo tuzasohore muri kiriya gihugu cyo mu ijuru ni umwanya wawe nanjye wo kwisuzuma twisuzume dutekereze Yobu yaravuze ngo hinga pimirwe ku minzani reshe ngo ndebe namba atarateshutse haleluya ararahira ashyiraho indahiro aravuga ngo ninsanga narateshutse yamavuga ngo ndakabiba hasarura undi yo umugaragu w'Imana aravuga ngo hinga pimirwe ku minzani reshe ni igihe cyacu cyo kwipima ni igihe cyacu cyo kujya ku munzani tukareba namba twarabyawe ubwa kabiri wasanga utarakora ibyo Imana ishaka wasanga utaraja utaragendera mu bushake bw'Imana shaka ni igihe kiracyariho cyo gushakisha ukuntu tuzarwa ubwa kabiri kugira ngo tuzabe muri kiriya gihugu cyo mu ijuru igihugu cyo mu ijuru kiradutegereje kandi ngo kizicarwamo n'abatowe